Ahubwo nuteka n'ubwo bugari, uteke buke muri buryo wenyine, muri buryo we na papa. Usigaye warananiye. Mfite no Usigaye gutaka. warananiye. Basi nyikaraga aho ngaho, genda. Ese wa mugabo we, ugiye kuba iki? Ko mbona uri gucate? Ese n'iyo umuntu aguhamagaye ntabwo wumva? Uretse kunyicira ikiganiro, ariko uretse gatoya. Gira vuba ahubwo, niba nanyereza ngira iyo nigiraga Ese ngere. wakwitonze n'ubundi kuri Tuvuge ko amatoke se yavuyemo, basi turi kuyabona. Tugende, ngishyushye da. Si ugishyushye, ushatse kuvuga iki? Ntabwo ntukigira umwana, ndetse nta kintu wumvamo. Nijeri. Yewe, ngo akaga karongora indushyi. Iki se? Uyu. Gusa nawe ko nakwizeraga ibyo twangiye, kandi ni ba bandi mwabaga muri kumwe se? Byibuze ari n'umugore, ariko umucuko. Si ubu nkawe. Si ibyo ko wamvugishaga umeze Nari nk'uri mfite mu igitotsi, bitotsi. mwana. Chéri, ese papa ni wowe? Bye. Nadi. Karame mama. Kugira nari ngiye kugutuma. Ugiye kuntuma? Gutuma ku gasante. Kuntuma y'ibiki? Mbese nabura nkutuma iki? Ahubwo garuka nkubwire. Bwira. Ngiye kugutuma ku gasante. Si umuntu y'ibiki? Wowe genda uzane baguhe ubugari, urumva? Baguhe ubugari, inyanya n'ibitunguru ndetse n'ubunyobwa, kandi utebuye. Ubugari, igihe twaririye ubugari n'iryari? Ako. Mfite aho ni Ahubwo mfite aho nigiriye, ngiye kwirira inkoko. Ahubwo dore barampamagaye kanigenda. Ugenda uhereye. Ndaherayo. Niko mvuze. Ahubwo nuteka n'ubwo bugari, uteke buke muri buryo wenyine, Ako, muri buryo we na papa. Usigaye warananiye. Mfite no gutaka. Usigaye warananiye. Basi nyikaraga aho ngaho, genda. Abakunaniye si Ndahangana bake. nawe. Abakunaniye si bake. Sawa nyine. Ahubwo baba no ku mugoroba mfite kutagaruka. Uragiye, ndashaka kugucira igiti kuko ndi kubona wakuze. Gucira igiti? Njye sinkiri umwana wo gukubitwa. Ahubwo mukinze mukomeze. Umwana arananiye pe. Ese ubu abana nk'aba ni ukubera iki bari kuza ubu ngubu, kandi kera ntabahabaga? Iwacu baratubwiraga tukumva. Uriya mwana arananiye, ariko buretse wenda aragaruka. Ese wa mugabo we, ugiye kuba iki? Ko mbona uri gucate? Ese n'iyo umuntu aguhamagaye ntabwo wumva? Uretse kunyicira ikiganiro, ariko uretse gatoya. Itonde gato mbanze nandike kano kantu. None se ikiganiro kidatuma uha umugore wawe umwanya ni ikihe? Ako se umwanya mba naguhaye ijoro ryose, ubu aka kanya k'iminota 20 mfashe ni ikibazo? Itonde. None. Ubu ngubu ubona ibyo ngibyo bizashoboka, kubona udaha umugore wawe umwanya ahubwo ukawuha telefone? Uvuze ngo iki? Umva, njye nzajya nguha umwanya wa nijoro, nanjye uw'amanywa uwundekere mukoresha ibindi nshaka. Uba uri kumbaza icyo ariko? None se ubwo ubona ibyo ngibyo ari byo bizaduteza imbere, niba tuticaye hasi ngo tuganire iby'urugo? Awa, hako kabiri kangahe umbwira ibintu bijyanye n'ibiduteza imbere? Ubundi waje hano ntarateye imbere? Hama hamwe ngo ngutunge nateye imbere. Kwanza wowe muranantesha n'umwanya. Bite? Ni byiza. Amakuru? Ni meza. None se wari umeze? Nari meze neza. Ugiye hehe se? Ngiye hano hirya. Aha hirya? Ko nagushakaga nakubona? Oya, ntabwo wambona, ariko wabishatse wambona. None se ubu reka nkubaze, iyo wirirwa wumva ubwuzuzanye, wumva ari iki? Wumva ari ukwirirwa kuri telefone? Tayari ubu kabaye rero. Ibyo byo kuzuzanya rero, uzashake ibyo kujya kuzuza. Uzi n'ikindi, ahubwo uze kwibuka kumfurira ka gakoboyi kanjye. Turasubira nimugoroba, ubu ndagiye, ndagaruka nijoro, ntuze kumpamagara unesha umutwe. Ubu nawe ugiye kunanira nk'umwana wacu. Sawa nyine, igire mu bafite akamaro. Wa mugabo ko agiye kunanira nk'umwana wacu koko, nkora iki? Ko mbona yananiye, ahugiye kuri telefone, buriya wasanga agiye muri za nshoreke ziwe. Ariko nta kundi, reka nihangane. Aho. Byihutirwa se? Byihutirwa? Oya, ntabwo byihutirwa. Ubwo se byatuma ndeka aho nari ngiye? Wari ugiye se? Ngiye, nakubwiye ko ngiye hariya hirya, uri kuhashakira iki ubundi? Ariko nyine wamana akanimero kanjye nyuma tukaza kuvugana. Kanimero kirazishyiremo, ndaza kukubwira. Gira vuba ahubwo, nurananyereza ngira iyo nigiraga Ese ngere. wakwitoza n'ubundi kuri Mvuga ko amatusha se yavuyemo, basi turi kuyabona. Ndaza kukubika, kanigendere nyine, ngiye kureba umuceri wanjye w'umukire. Tuzaza kuvuga. Ra mwana ra sha, umva we, ni ntakurya ntabwo ni. Wameze ute se? Byemeze neza, ahubwo se mbabarira umbwire, uje kundeba mu muhanda wambaye gutya koko? Ese ubu nambaye nabi? Iyo wambara ka kantu kawe, akajipo kawe kagera hano. Wapuze impamvu se nuko nari mvuye gusenga nkavuga ati yewe se nicyo nkureba n'ubundi nabirenze ariko. Ibyo ntari gende ngishyushye da. Ese ugishyushye ubwo ushatse kuvuga iki? Ntako ntukigira umwana, ubuse nta kintu wumvamo? Nkishyushye nyine, nkishyuguye, umuriro murakazi, ahubwo ko wigira nkaho ukiri umwana cyane. Nahise kamubaza. Ushaka kumenamo ibyo bintu bishyushye byawe uri kumbwira ngo ugishyushye? Njyewe ubwo sindi kumenya ibyo ushaka kumbwira. Uransekeje nyine, ndashyushye, ugiye kunzimya, ni uburyo bwo kunzimya shyushya na. Njyewe ndakuzimya ushyiremo ibyo bishyushye byawe. Umuriro muraka, gira tugira ariko. Maze akanya rero ndi hano muri aka gace, nakubona uhagaze hano, se ndavuga ati mushuti wanjye ategereje ikira, ndavuga ati rero ntabwo nagenda ntakugezeho, mbanze nyine neza ko mbona uri guhengereza, ni iki mfite, byagenze bite? Mfite igikwavu ngiye gupfura. Ariko Mana nyagasani, igikwavu? Ahubwo ari buturuke epfo niba ari ruguru. Se ubona biriya bintu byakumarira iki we? Wabyihoreye nawe shaho. Ariko njyewe nabiretse muri iyi minsi. Ariko urupfu rwacu. Ni rwo rupfu rwacu, ariko muri iyi minsi namaze kubona siniba kubihaga. Ubwo wageze mba numva ikintu cyitwa abakobwa, abagore, mba numva reka da. Ariko wenda ndabona unagikomeje, amaso aba yagukanitse. Gusa igihe twavuganiye uzi ko amaze angana cyangwa uriya mugore ndi kubona. Yaje. Uriya mwana? Umwana? Cyangwa n'uriya mugore? Urabona ari umwana. Koko Mana nyagasani. Utambwira nyine ngo wabikora. Uriya nyine. Ye? Reka hagere byibura wenda yegere hano. Hari umwobo se udahisha ifuku. Maze rero injiramo. Injiramo noneho aze muri uwo mwobo agucengeze. Si keza se? Mbabarira. Nakata amacu. Nyamara no muri gereza haba heza. Uburyo kagenda. Kagenda. Katagenda. Cyo nkubwiye cyo. Kandi bizagukora. Mwiriwe. Uraho. Uraho. Mushimeze ute? Subiza na mushiki wawe. Meze neza. Mera yemwe. Yego. Se njye nkora ndi umwana. Yego Mana nyagasani. N'uyu wambwiraga se utegereje? Ni niwe sheri wawe. Niwe nabintegereje. Tumugane byarwanaga akaga karongora indushyi. Asa nawe ko nakwizeraga ibyo twangiye kandi ni. Ba bandi mwabaga muri kumwe. Byibuze ari n'umugore, ariko umucuko. Ribu. Urabona ari kwibera. Ribu. Chéri, mwihorere twigendere. Yewe, harya ngo ni umwobo ngo ugira gute nyine nagenda akwinjize muri uwo mwobo da. Ni umukobwa agati ni n'agakene. Ariko udasobanukirwa ko nakwandikiye nkabona uransubije nk'umuntu ubizi, ntabwo muze mbikubwira muri chat. Reba akamesaje nkohereje mu Nyine kanya. Wahoze ubimbwira ariko ntabwo nigeze mbyitaho. None se burya birya wansubije ntabwo wari usobanukiwe ibyo ari byo? Oya, tugenda ibyo tugenda. Nanjye nsanga bikaze jyewe ntigenda. Oya, ni ibisanzwe, nta bikaze. Uraho kaka we. Uraba muto. Komera ntabwo. Komera. Umeze mute se? Umeze neza. Mukecuru, turi aho mu majyuma. Ugiye hese? Ni kwa murumuna wanjye hano hirya. Natwe twarimo nyine, umukobwa papa we muntumyeho ngo aranshaka. None se uyu mukobwa wa Mariya umujyanye? Nyine papa we yaramuntumyeho ngo yaraje kundeba kugenda. Ese yarakuze? Yabaye inkumi, ntumubona se? Reka nigendere nawe mukomeze urugendo. Yego, ugire urugendo rwiza. Genda. Agakobwa kigize akarara kuriya koko, biriya ni ibintu hehe. Yewe, cyakora barapfuye. Aha niho kwawe? Hano ni hano. Rwose bino ni ibiki byakubwiye? Ubwo simbizi mbona ari ibiki. Ni ibyatsi nyine. Ariko mbona uri umukire. Kuba atari heza. Uri n'umukire. Ni karibu nyine. None se kubera icyo nzanye aha ngaha? Ntibahora. Ufite ikihe kibazo nyine? Urumva ahangaha ni ku mupampe wanjye, ananze kukujyana iwanjye rero kuko haba hari ibintu by'ibikozi byinshi ushobora no kuturaburiza nyine. Nzanye ku mupaka wawe naho ku mugari kutajyanye iwawe. Uzi abakozi babayo? Ese utinya abo bakozi? Ah, oya, bari kutwumviriza kandi ntabwo mba mbishaka. Aha ngaha se ho nta bandi bantu bahaba? Ashwi, hari abo wabonye winjiramo hano? Mbese iyi myenda yose ko mbona ari imyenda myinshi? Iyi ngiyi, ino myenda, ababa muri iyi nzu ya ruguru baba bagiye mu kazi, nta baba bahari. Ese biso? Yewe yewe. Ntabwo se wowe ugenda komangiye kutanyingurira, bimeze bite? Ntabwo Mariyo, yego. Urabona umwanya w'umpagarika hano hanze. Muraho nawe. None se nyine Njyanye nyine nawe urabiyumva. Si ugiye guhita ucaho se? Si ugiye guhita ucaho ukaba wibesemo akantu? Yewe. Ko se ko utari wampamagaye kuri buze? Nakuvugishije ahubwo, keretse niba hari ibyo wari uhugiyemo. Hari si njyewe tumaze kuvugana mu kanya kashize? Twavuganye. Twavuganye mwana. Wasanga Ahubwo n'agatotsi mu wabyibagiwe. buriya wasanga mu ndi mu gatotsi. N'ubu nabyumvaga ko wansubizaga umeze nk'usinziriye, sinzi ibyaro urimo. None se Iyi murimo muranirwa. Yego. Oya, muraninza. Ni ukuvuga ngo muraninza, wowe gira ahubwo. Nzi ko mbona afite isoni. Ntacyo bitwaye. Yewe n'umwadeperi ndabona ntazi. Njyewe ariko ntabwo njya mu bapagani. N'ubundi abadeperi nibo banjye. Se Mari, wowe uje utambwiye nyine ubusa ubu nkawe. Si ibyo ko wamvugishaga umeze nk'uri mu bitotsi. Chéri. Ese papa ni wowe? Mariyo nyine. Papa nawe urya ibyana? Wajya ubinini uri hano ukora iki? Njyewe ndya ibyana? Wese uje gukora iki? Reka yambitswe n'ubwenda bwo mu buriri da. Nose uri kubona mbyutse hano mpagaze ndabyutse? Ngaho hako rero bisoso, nawe ibi ngibi ntabwo byumvikana. Nyine Mariyo nyine. Hako se wa mukobwa we, ubu wabuze abana mungana ku buryo uza ku kigabo gifite indi ingana gutya? Gusa wowe uyu nguyu murangana. Hari kurabona dufite taye zingana. Ubu ureba ikigabo we baragufunga. Taye zingana? Uri kubona unganye nawe taye? Nka buri mpamvu usigaye ugira amagambo menshi. Uri inshuti None se yanjye. gamubaza, uyu ni umukobwa wawe? Uyu ni umukobwa? Mbese birakureba? Uyu nguyu nyine ni neza. None se buriya. Ariko nawe ubu Ibintu uba unkoreye ntabwo ari sawa. Papa, nawe uca mama inyuma ukaza muri ibi. Ariko se usibye gutangira uvuga ibintu utanazi, iyi nzu yanyu abantu bose bayijemo baba baje gukora nk'ibyo waje gukora hano. Njye nari nje gusura mushuti wanjye, nuko nari mumuzaniye nawe twanze. Ubundi uri kumbaza iki? Wowe uransobanurira waje gukora iki hano? Njye mfite ibyanzanye. Amahaye inka. Wari umumuzaniye? Uko ungana uko? Uyu se ni imfizi. Ibyo se ninde ubikubajije? Ni ukuvuza ngo wari umumuzaniye. Uzi se nari mumuzanye ngo bakore iki? Komeza ibyo bakuzaniye rero. Awa. Ariko umva nabibwira mama. Ariko sha ndatemesheje. Ahubwo se uyu munsi uraruraramo? Ndatemesheje. None haragutema. Iwe. Hanyuma se wowe uraruraramo? Wowe uraruraramo? Niba nanjye iranzu ni iyanjye. Uraruraramo? Jya wibuka ko inyana ari iya mweru, wowe wari uje mu biki? Inyana ni iyihe se mweru ni iyi ni ubuhe? Ubwo nyine mweru ni njyewe cyangwa mweru ni wowe? Kajya no kwiyambarira ni igihe. Ubu wari wabunuje kuri iki kigabo kingana bisoso. Bisoso oya, ni ibintu nawe ni amakosa rwose. Uzi ko kari akana kanjye k'imfura gafite imyaka ingahe koko? Nta nubwo nahise kari umukobwa wawe njye. None si kwa kundi dusanzwe tubigenza. Iyo umbwira nkazagushakira abandi ariko ntabwo njye nahise kari umukobwa wawe, ni kwa kundi nyine muvugana kuri phone ukamuha gahunda akaza nk'ibyo. Basi utambwira yuko ari wowe ugasugiwe. Ariko rero mvuge batuzi kubona n'ibyanyu ntazi ibyo ari byo. Basugiwe wowe turahuye unzanye aha ngaha. Unzanye aha ngo hari umukobwa wawe. Ubuse wambwira ko ibyo ari biki? None se wowe ntabwo wabibonye? Rero reka nkubwire. Sigarana n'ibyawe. Ariko utambwira ko ugiye. Ngo ni nyakasugi umuyembe bawurishije umunyu nawe ubura aho ngaho.